Ah, muraho muzehe, mukomere cyane. Muraho muzehe. Yego. Amakuru? Neza. Njye nitwa Munyana. Njye nitwa Keti. Ntibanyita Emi. None muzehe, twari turi mu rwego rwo gutanga imirasire. Ese wowe tukubaruye hari ikibazo? Okay, none muzehe, reka mbanze nkubaze: ese mwaba mufite umuriro? Nta muriro uhaba. Nta muriro uhaba. None se hari umurasire waba ufite? Hari akarasire umuhungu wanjye witwa Bemba yari yarampaye. Karapfa. Karapfa. Ubu bivuze ngo nta murasire utunga? Ntawe. Umwana wawe Bemba? None muzehe, uwo mwana wawe Bemba aba hehe? Aba hano? Aba hehe? Ntawe uba hano. Yagiye hehe? Yagiye i Kigali. Akora iki? Ni ugushaka imibereho, ni ugupagara. Ni ugupagaza Bemba. None se ugira nimero ze? Nta nomero ze mfite, nta telefone ngira. Nta telefone ugira. Ubwo si iyo umushatse muvugana gute? Ubwo ni uko nta neza namubwira, namuvugana nawe gute nta telefone? Hey. Ntacyo, reka tuze tukwandike, nawe uzahabwa umurasire. Noneho Emi, akira abaruhu n'umusaza. Papa, amazina yanyu ninde? Karasire. Karasira. Umudugudu? Kajojo. Akagari? Murundi. Ibyo birahagije, ntacyo. Sawa sawa. Ibyo birahagije muzehe. Noneho rero tuzakuzanira umurasire. Ubwo mbese turimo kujya dushaka n'abandi n'abandi gutyo. Ubu turabaruye, igihe nikigera uzabona imirasire, tugatumaho muze muyifate. Sawa, murakoze. Sawa, kandi ibihe byiza. Sawa mzee. Yego yego. Sawa sawa. Sawa, mureke dukomeze. Dushaka abandi. Uriya musaza ngiye kumushakira umurasire. Ngomba kwiyeranja nkamushakira umurasire yaba akoresha, kuko nta kuntu Bemba yaba ari inshuti yanjye, hanyuma papa we ngo abeho adacana. Se ko nkomeje kugira chéri bikagutera isoni? Iminsi ubu ndacyakora akazi ko mu rugo. Nose akazi? Ntabwo ndubaka, ubwo se urumva nagira chéri? Nose be, akazi ko mu rugo ntabwo gahuriye n'urukundo? Ah, si ubu wakunda ugikora akazi ko mu rugo we? Mwiriwe. Yego. Amakuru? Uraho muzehe, meze ute muzehe? Yego. None rero ikintu cyari kiri ku ngenzi, uranyibuka? Ndakwibuka. Aha, noneho narebye mbona iriya mirasire ishobora gutinda, ndavuga ngo reka mbe ngutije uyu murasire, kuko wambwiye yuko udafite icyo gucana, uba ucanye kugeza igihe bazabahera imirasire. Byambabaje kuba udafite umurasire, mpitamo kugutiza. Murakoze cyane. Ye. Ugeze neza pe. Yego ye, ngaha rero reka ngende ucane, ariko ni amatara atatu. Ni amatara atatu kwesitara, uramanika ugenda ucomeka ucomeka. Ntabwo bigoye rwose, ntibigurisha, ni ibintu byoroshye. Ugenda ucomeka ucomeka ucomeka, nta bindi bintu bigoye. Ntugire ikibazo ngo wawumanika ute, ngo wabigenza. Ni ibintu byoroshye. Yego. Ye, ibihe byiza rero. Ye. Murakoze. Sawa. Noneho se akazi kakujyana? Kanjengereje pe. Uri mu biki se ubundi? Hari uturaporo ndimo koroganiza kugira ngo mbone ukuntu twohereza kuri porogaramu ya WhatsApp. Ndabibona. Nagiraga ngo twiganireho gatoya. Munyana, wabibonye gute cyagiye turimo kubarura wa musaza nk'imirasire, ko nabonye nyine hari ukuntu akunda hari uriya musore, eh? Sha Munyana rero burahora nungura pe, sinkubeshye. Wese wabonye? Cyane hatari. Njyewe nabonye urukundo rwarigeze ibamba rwa Munyana, cyangwa ukunda uriya muhungu wo mu bakene, wundi arazamumarira iki koko? Eh? Hagiye bashaka abasore basobanutse, yazambwiye nkamushakira umusore usobanutse. Sha se urukundo ko rujya aho rushaka. Ntabwo byoroshye, ariko umuntu akareba umuntu usobanutse wamunyuza mu bantu. Ariko nizere ubwo amenye iwabo ko ari abakene, noneho agiye kugenda gake. Azabafasha se iki? Ubukwe buzaba nta kintu kizaba kirimo gishinga, nta nzoga. Ubu se washaka umugabo utarazana n'iwanyu n'agakesi, byaba bimaze? Sha, Sha nizeye yuko noneho bigiye kurangira pe, kuko ni abakene cyane nawe yabi. Ni hatari by'aka kazi dukora, harimo ibikereza n'ibidindiza gusa, ariko njyewe Munyana yarantangaje. Mwaramutse. Wow, komera cyane. Gusa ugenda watwicisha akazi twenyine, ahubwo se uvuye he? Sha mvuye mu rugo, waba uturimo naramukiyemo. Wowe nzike, wowe Munyana? Wasanga uba uvuye kwa Beni, Bya dore ko nyabyo uvuye mu Bemba rugo. wagira ngo yaragusabije, watwicishije akazi. Oya, ntabwo uvuye mu rugo, ntabwo usa nk'umuntu uvuye mu rugo. None se amenya uvuye iwacu gukora ntabwo iki? uvuye kuri Bemba. Ako se nkubaze, njye ndimo kwibaza keke, ubundi murebye ari gusa n'abaho. Ahubwo wubaze wowe. Oya, igira hano tuvuge twe twegeranye, njye sinkunda yuko ubivugira kure. Aha. Ubundi murebye buriya hari ikibazo cya kibiri. Iki kibazo ako Munyana, buriya nta kibazo wabonyemo? Nabonye ikibazo kize. Uravugisha ukuri? Ntuzi ikibazo kiri. Na nyuma y'uko tuvuye kwa Bemba? Ntuzi harimo ikihe kibazo, njye nyine munsobanurire. Kuzi ko urukundo ari impumyi koko we. Ureba neza? Sha ndeba neza. Ubu uri kundeba? Ntarahomuka, abasore Oya, uri barahari. kundeba? Abasore barahari bafite ikofi. Banza ubwenge mudebe. Njye mba ndeba. Urabona ameze neza? Njye birambabaza. None se ase kuki mumbwira nk'umusazi cyangwa umuntu utareba? Wowe warasaze, ahubwo burundu bakujyana imbere. Ariko ubundi waretse nkagushakira umusore ufite ikintu, ufite ikofi muzima, naho uriya muhungu w'umukene ukamureka kweri, ubukwe buzatuvuna nkatwe dukorana nawe. Ubu se hari ahantu tuzajyana yo? Reba inzu ntiteye igitanda, ntikoze amasuku. Ariko jya utubabarira kweri, tugushakire nk'ubu nkanjye nagushakira umusore ufite gahunda. Mureke tujye mu kazi. Tujye mu kazi. Saa tunajya mu kazi, dutinze muri ibi n'umuntu yagukubita. Ariko ibintu by'urukundo biri kuvuna umuntu kabisa. Muze tugende. Genda kugira inama, fata umwanzuro muzima. Ayivi, uraho neza? Uraho. Meze ute? Urakoze kunyitaho. Urugo se mumeze mute? Meze neza. Mama araho? Araho. Mwebwe se? Natwe turaho, tumeze neza. Nuko Imana ishimwe. Nashatse ngo tuganire ahantu hiherereye. Navuze ngo tuganire mu rugo iwanyu bashobora kubyumva. Hano nagutumye iwacu, mama uri hariya ashobora gusanga ariko byumva. Yego. Niwe nshuti ngira. Ngiye kukubaza ikintu. Ndakumva cyane. Kandi wimbwira uko ubyumva, ntunce hirya ngo nce hino, umbwire wowe uko ubyumva. Nta kibazo rwose, ndakubwiza ukuri pe. Ni ukuvuga ngo wowe ubona kugira ngo ukundane n'umuhungu washingira ku ki? Rero njye ikintu nashingira, nkubwije ukuri kuzuye. Yego. Njyewe nareba umuhungu, icya mbere cy'umuhungu waba unkunda. Yego. Umuhungu nkunda, noneho nkaba mwiyumvamo. Mwiyumvamo rero biba ari akarusho, niba afitiye urukundo nanjye nkaba mwiyumvamo, nta kindi nashingiraho, kuko urukundo ni urwa mbere. Urukundo ni urwa mbere. None se abaye ari umukene? Aba ari umukene? Ari umukene njye nabyihanganira, wapfa kuba nkunda, ntabwo nabireba. Ariko uriya iki ni ukundira kutema, ngira inama. Noneho ngiye kukugisha inama. Nakunze umuhungu, mu by'ukuri uwo muhungu. Ni umukene bifatika pe. Akazi akora karanasuzuguritse, ariko njyewe mpamvu nta kintu bitwaye, ni umukozi wo mu rugo ahantu. Umukozi wo mu rugo? Ego. Aragukunda nawe? Arankunda, usibye nyine yuko waba ashidikanya ko nshobora kuba ntamukunda. Ariko ikibazo nabigiriyemo, nabibwiye mami, ariko usibye ko ntamweruriye neza, naramubajije nti umukwe waba ushaka ko kubera umuntu waba ushaka kubera umukwe wawe yaba ameze gute? Ajya avuga ngo yaba akora ku kibuga cy'indege, ngo yaba ibyo kumva gusa ibintu bye birenze. Ko numva ashaka ibintu birenze. Ubwo birangije ndamwihorera. None wowe wangira ihe nama ko dukundana n'uwo muhungu? Uramukunda, nawe aragukunda? Yego. Ubona nta kibazo mu bijyanye n'urukundo? Nta kibazo. Rero njye reka nkubwire, wikita kuri ibyo ngibyo yaba bakubwiye ko baguca intege, baba baguca intege, ariko wibuke ko batazagushakira ugukunda by'ukuri nawe wiyumvamo by'ukuri. Kandi iyo baguhatiye umuntu udashaka, nawe nawe agukunda by'ukuri, ntabwo urwo rukundo rwaramba. Rero urukundo ni rwo rwa mbere. Iyo agukunda nawe ukaba umukunda, nibyo bya mbere. Wowe komereza, wicika intege. Bareke kuguca intege n'ibyo kuvuga ngo amafaranga, ngo kwa runaka ngo bakomeye. Oya, niba akomeye se, urwo rukundo nta kiruta urukundo. Uzi ukuntu ahantu dukorana bantutse? Hariho dukorana witwa Haraniketi, yambwiye ngo urareba, ngo ubwo ngo uracyareba, ngo cyangwa uri umusazi, angira gutya, ngo ndi umusazi, ngo sindeba. Bagira ngo ntukomeze kubona. Ii. Ngo ntibikomeze. Ujya ibyo wibyitaho, wibyita by'abantu, byihorere, ukomereza urukundo rwawe n'uwo muntu, kuko urukundo, iyo abantu bafite urukundo, ibintu ni ibishakwa. Amafaranga muzayabona, imitungo muzayibona, ariko iyo abantu bagendanye kubera iyo mitungo, bagakundanwa n'iyo mitungo. Umuzehe yagiye koko? Mana yanjye, ngiye kubwirwa inka. Kambe mpagaze hano mutegereze, wenda agiye hafi aha. Muri aho? Muraho neza. Amakuru? Ko nabamenye? Ntabwo wamenya, nitwa Munyana umurasire. Rero icyo cyangenzaga, nari nje kureba ko uwo murasire mwawumanitse waka, mutagize ibibazo byawo. Umurasire uraka, nta kibazo rwose. Ni wowe muzehe yambwiraga? Ii. Yesu we, ko wagize neza! Ariko mwana yanjye, uri umuntu mwiza, Imana ijye iguha umugisha. Yego, urakoze. None se kuri Nanjye nyuma ndi inyuma y'urugo? y'urugi, muzehe sinzi aho yagiye, ndamutegereje. Wamuha telefone yese? Nta telefone tugira. Ayo se, nta telefone mugira? Urumvikana. Yewe we, gusa uraba hano kugeza ryari? Ndamutegereza, buriya agiye hafi, araje. Okay, noneho niba nta murasire ibibazo ufite, uri kwaka neza, muzehe uze kumubwira uti wa muntu waguhaye umurasire, wa mukobwa wagize guha umurasire, yari yaje kureba ko nta kibazo umurasire wagize. Ndamubwira rwose, kandi wagize neza. Umva, Imana iguhe umugisha, ugende neza. Ye, ngaho bye rero, usigara utegereje muzehe. Sawa, ndamu Sawa, ibihe byiza. Sawa. Sawa. Yewe, mbega umukobwa ugira umutima mwiza! Yahaye muzehe umurasire, none ubu turacana, twari turi mu mwijima. Umva, Imana izamuhe umugisha. Ndabwira papa naza pe, ndamubwira.